kane n'iya gatanu bati agomba kuba akantu muri Kigali y'umujyi kuva uyu munsi kuri Pasika ejo n'ejo bundi akantu kateganyijwe muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no kwitariki ya 7 ya hari byinshi byagiye biba mu mateka y'u Rwanda, cyane cyane amateka y'abanyarwanda muri rusange, yaba amateka ya mbere y'ubukoloni, amateka ya nyuma y'ubukoloni ndetse n'amateka yo mu gihe cy'ubukoloni. Ibyo byose uko byabaga byagiye biba kubera ubuyobozi butandukanye bwayoborwaga n'abaperezida batandukanye. Hari ibyabaye ku ngoma ya cyami, hari n'ibyabaye kandi ku ngoma y'abarepubulika cyangwa se ingoma y'abaperezida. Ibyo byose byagiye biba ku ngoma ya perezida n'ibyagiye biba ku ngoma ya cyami, byose biratandukanye ijana ku ijana, kuko ibyabaga ku ngoma ya cyami iyo ubigiye mukareba amateka yabyo ibijyanye n'umuco nyarwanda usanga bitandukanye n'ibiri ku ngoma ya repubulika cyangwa se iyobowe n'abaperezida ibijyanye n'umuco nyarwanda. Ibyo byose iyo ubyibutse kandi ugasubiza inyuma amateka inyuma, usanga kera izina umuhutu cyangwa se izina umututsi cyangwa se umutwa yari amazina asanzwe yitwaga n'abanyarwanda. Wasanga umuntu avuze ngo ura ni umuhutu nta kibazo, yavuga ngo ni umututsi nta kibazo, cyangwa se umuhutwa nta kibazo. Ariko mu gihe cy'ubukoloni cyangwa se abazungu baje mu Rwagasabo, kuvuga umutwa umututsi cyangwa se kuvuga umutwa umututsi cyangwa se umuhutu byabaye icyaha, byabaye ikosa rikomeye cyane. Byatewe n'iki? Icyo gihe abazungu cyangwa se abakoloni baraje bamaze kujya mu Rwanda, basanga uko abanyarwanda bari babanye, maze bituma bose bibatera ishyari ndetse n'amahari. Baravuga bati umuhutu icyo atunze ntabwo umututsi agifite, cyangwa se icyo umutwe atunze ntabwo umuhutu agifite. Bimaze kuba kandi byatumye ayo macakubiri akomeza kuzamuka aratutumba, bigeraho umutwe yanga umututsi, bigeraho umuhutu yanga umututsi, byose biza kuba bibi cyane mu banyarwanda. Ibyo byagiye bituma kandi n'aba bantu bafite inda nini cyangwa se bafite amacakubiri mu mutima wabo babizamukiraho, bityo baza kumenya ko umututsi ari umugome cyangwa se umutwe ari umugome cyangwa se umututsi ari umugome. Hagati yabo batangira kwitana ba mwana. Ibyo byaje gukomera kandi ubwo benshi bagiye bashyira amarangamutima yabo imbere ndetse n'amacakubiri imbere yabo, biza kubageza ku gitekerezo cya jenoside yakorerwaga abatutsi kuva kera cyane mu myaka y'1957 kuzamura kugeza mu mwaka w'1994. Byarahindutse, abatutsi batangiye guhirwa, abandi baricwa, bitwa amazina atandukanye, inyenzi, inzoka ndetse n'andi mazina menshi cyane. Ibyo byose kandi byagiye biba kubera ubuyobozi runaka butandukanye bwagiye bwimiriza imbere ingengabitekerezo ya jenoside, maze bugatangira no kuyigisha urubyiruko n'abandi bose bari bafite umutima mubi utari wa kimuntu. Ibyo byose byagiye bikomeza kandi bituma abatutsi barenga miliyoni baza kwicwa mu mwaka w'1994 bahereye kera. Ibyo kandi byagiye biha isura mbi cyane ku muhutu nk'utarigize yica cyangwa se uwishe, kugeza naho izina umuhutu byaje kuba icyaha ndetse mu bantu. Aka kanya ibyo byarahindutse. Kuva mu mwaka w'1994 abari inkotanyi bamaze guhagarika jenoside yakorwaga abatutsi, icyo gihe bose baje kwitwa ndi umunyarwanda cyangwa se baje gucira icyo bita ndi umunyarwanda. Ishema ryanjye ndi umunyarwanda yaje guha umunyarwanda uwo wese kwishyura ukizana agaharanira iterambere, maze icyitwa jenoside kikaba cyarandurwa burundu, na n'ubu baracyakirwanya. Umututsi yaje guhabwa ijambo, umuhutu ahabwa ijambo, umutwa ahabwa ijambo. Ya mazina iyo yavuze aka kanya yaje kuba kibi, gusa iyo yavuze aka kanya byinshi wibuka ni jenoside, ntabwo ari nziza. Ibyo kandi bagiye babizamukiraho mbere y'uko indege ya Habyarimana Juvénal wari perezida w'u Rwanda yaje guhanurwa ubwo yari avuye Dar es Salaam. Icyo gihe babaye nk'imbarutso cyangwa se byabaye nk'imbarutso yo gutuma jenoside ijya mu bikorwa. Babahemu b'abandi bayiteguye kuva kera cyane na kare babona imbarutso yo gutangiza jenoside ku mugaragaro. Ibyo kandi ubwo byabaga hari abasirikare bakomeye cyane b'Abafaransa n'aba UN, bose barabireberaga nta kintu bigeze babikoraho. N'amateka agiye avugwa. Dore rero ibyabaye Dar es Salaam mbere y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Nubimenya uze gukora subscribe maze tujye tubana umunsi ku munsi. Nitwa Eric Nshimiyimana, naho iyi ni Bizaza TV Rwanda muri kumwe ubuvumbuzi siyansi
ubushakashatsi bucukumbuye imikino n'imyidagaduro byose nta handi babisanga atari kuri Bizaza TV Rwanda. Wowe ukomeza ukore subscribe, ukore share, maze ibiganiro byacu na documentary zacu bikugeraho umunsi ku munsi. Abari mu Rwanda, abari Burundi, abari Tanzania, abari Kenya, Uganda, mwese mbahaye ikaze. Central Africa, West Africa, South Africa, abari Burayi mbahaye ikaze mu muryango mugari wa Bizaza TV Rwanda. Wewe ukomeza unega amatwi isogonda ku isogonda, umunota ku munota, maze wumve kandi umenye amateka yaranze isi, byaranze isi n'ubuzima bw'isi, ibyamure muri politique ndetse n'amateka y'isi, byose nzabiguha. Kora subscribe tubane. Ya kane ni ya gatanu batagomba kuba kantu muri Kigali y'umujyi kuva uyu munsi kuri Pasika, ejo n'ejo bundi akantu kateganijwe muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no kwitashya ya karindwi ya Inkuru zose zivuga ku minota ya nyuma ya Falcon 50 ya Juvénal Habyarimana n'abari bayirimo zitangira mu nama i Dar es Salaam ku gicamunsi cyo kuwa gatatu tariki ya 6 Mata mwaka w'1994, zikongera kandi gusimbukira i Kanombe ku mugoroba wo kuri iyo tariki ubwo indege yaraswaga abari bayirimo bose bagapfa. Amapereza kandi yarakozwe, inkiko kandi zabyinjiyemo, ubushakashatsi bwarakozwe, ariko ibimenyetso by'uko iyo ndege yahanuwe byakomeje kuzamo igihu. Mbese muri make byakomeje kuzamo urujijo na n'ubu. Hari amakuru tutabwirwa neza yuko byagenze hagati yo gusoza inama yigaga kukirwa mu bikorwa by'amasezerano ya Arusha no guhanurwa kw'indege ya Juvénal Habyarimana. Hari abavuga ko Habyarimana yabanje kugirwa inama yo kurara akabyanga, abavuga ko kandi abapilote banze kwatsa indege akabotsa igitutu ndetse n'ibindi, ati nimutware tugende. Nawasobanura neza iby'uru rujijo kurusha retired corporal Senyeri Salatieri wamaze imyaka 15 ari umurinzi wihariye wa Perezida wa Habyarimana. Ni umwe mu bari baratoranyijwe kubera ubuhanga yari afite mu kurwana nta ntwaro, ukongera kandi ubumenyi mu kurashisha imbunda ziremereye cyane za rutura. Yari mu basirikare kandi bihariye batandatu biriranye na Habyarimana i Dar es Salaam. Uyu musaza w'imyaka isaga 64 yibereyeho ubuzima butuje mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu. Ni umuhinzi umworozi akaba n'umujyanama w'ubuzima. Ni umukristo kandi ukomeye mu itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Dore ko na mbere yo kumusura yatwanangije kutaza ku isabato kuko tudashobora kumubona. Uyu musirikare yagiye atubwira byinshi bitandukanye. Ni inkuru yanditswe ku kinyamakuru Igihe.com. Nk'umwe mu biriwe i Dar es Salaam umunsi indege Habyarimana yahanurwaga, yadusobanuriye byinshi ku byo yibuka neza byabaye mbere yuko ihaguruka. Wakibaza uti byagenze gute ngo usigare i Dar es Salaam weho? Yasubiza agira ati, nari najyanye na Perezida Habyarimana ndi umurinzi we wa hafi, garde du corps. Nge nasigayeyo kubera ko indege yacu yari ibaye ntoya cyane, kuko iy'Abarundi yari yagize ikibazo, twimukira Abarundi bazana na Perezida dusigarayo gutyo. Ubwo hageze nijoro twumva ngo indege yahanutse bayirashe. Twagumye Dar es Salaam kugeza muri Nyakanga tariki ya 4 ubwo bavugaga ko tuza mu Rwanda. Twazanye na Air Cameroon itugeza i Goma, duhita twambuka mu Rwanda. Tuhasanga Perezida sindi ku bwabo nabo bari bari kumwe. Gisenyi twaharaye ijoro rimwe gusa, duhita tujya i Cyangugu tuharara kabiri. Abafaransa bati igihugu cyafashwe, niba mushaka kuba hano mube hano. Bahise bafata icyemezo cy'uko twambuka Bukavu. Ubwo icyo gihe twese twambuka Bukavu tujya muri Kongo. Ikindi kibazo kivuga kiti Bukavu wakomeje kurinda sindi ku bwabo. Yego, ariko imibereho ya sindi ku bwabo iza kungora. Kubaho udahembwa, bamwe twabivuyemo, twari nka 3 tuvamo twigira mu nkambi. Nagize Imana nkubitana n'ikipe y'ingabo z'u Rwanda zari ziriyo, nzana nabo, niko naje hano mu gihugu. Reka tugaruke inyuma gato.
byagenze gute ngo ube mu baherekeza perezida i Dar es Salaam? Duherekeza perezida twari abasirikare 6, nitwe bagenye twaje nk'abari mu kazi ka leta bisanzwe. Oya, twe twagiye mu ndege yakoranaga n'abamanuka mu mitaka i Kanombe, ariko indege zombi zagiye zikurikiranye muri icyo gitondo. Gusa perezida twagiye imbere yiwe. Mugezeyo se mwahawe izihe nshingano? Nge nasigaye ku ndege, nari mu ndege y'abapilote, no gutaha indege y'abarundi igira ikibazo nari ndaho hose, aho byaberaga byose narabibonye. Perezida w'u Burundi yaje mbere y'u Rwanda, agiye kwinjira mu ndege ye yanga kwaka. Noneho Habyarimana abaraje ati noneho tugende, abasirikare nari kujyana nabo basigare, abawe aribo tujyana nitugera i Kanombe, mukomeze iwanyu mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo rero yuriye iyo ndege, twebwe turasigara, abarundi binjiramo, nibo baje baherekeje abo baperezida bombi uko bari babiri. Amakuru yuko abapiloti bingingiye Habyarimana kurara akabyanga niyo cyangwa siyo. Hari umupilote twari twicaranye, ntibuka izina rye, yavugaga ko bashobora kubarasa. Aravuga ngo nitubwire protokole yayoborwaga na Major Mageza. Twabibwiye Major Mageza, Perezida Habyarimana aratsemba ati nibandasa bandase, ndataha, nta kimbuza gutaha mu Rwanda rwambyaye. Byari hagati ya 10 na 11 z'umugoroba. Habyarimana nta bwoba bw'uko yari kuraswa yari afite. Sinari ndi mu mutima we, ariko ibyo bamubwiraga ibintu ntabwo yapfaga kubikurikiza ngo abyumve gutyo. Habyarimana nta gihunga yagiraga, ubuzima bwe ubusanzwe. Bamubwiraga amakuru ahubwo akabasuzugura akabyirengagiza. Ibihuha by'uko azicwa mu gisirikare ntabyo mwumvaga na mbere yo kujya i Dar es Salaam? Twarabyumvaga, baranabitubwiraga nk'abantu barindaga perezida w'igihugu kiri mu ntambara. Ibyo twabyumvaga gutyo, twe bakaduha amabwiriza y'uko dushobora kwitwara mu bihe nk'ibyo. Uburyo bwo kumurinda bwarahindutse kuko haje Abafaransa, nibo batangaga amasomo y'uko abantu bagomba kwitwara mu gihe nk'icyo cyo kurinda umukuru w'igihugu. Kuki se umugaba mukuru w'ingabo na muganga wa Habyarimana banze kwinjira mu ndege? Kastari Nsabimana Deogratias, umugaba mukuru, ndetse na Dogiteri Akingeneye wavuraga Habyarimana, babanje gusigara hasi. Noneho perezida ageze mu ndege avamo ababuze. Nibwo bwa mbere yari agiye mu ndege akavamo. Nari ndaho mpagaze, ati Akingeneye ko usigaye, ndavurwa nande? Ageze kuri Nsabimana aramusubiza ati nge nagira ngo nze niriya ndege isigaye nizanire agasima kuri make. Nibwo perezida Habyarimana yavugaga monte, bose bahita burira. Ese bari bazi ko indege ishobora kuraswa? Byarashobokaga ni mu busanzwe, ariko ngo umugaba mukuru ntiyagombaga kujyana na perezida. Uwari wazanye nabo yavuze ko Habyarimana yageze ku kibuga abonye General Nsabimana, aratungurwa ati ugiye he? Undi amwereka ordre de mission. Uwayisinyaga ordre de mission ni Ruhigira Enoke, wakoranaga mu biro bya perezida wa Repubulika. Niwe wateguraga abantu bagomba kugenda. Gusa n'ubwa mbere perezida yari ajyanye n'umugaba mukuru w'ingabo. Mwamenye ko indege yahanwe muri he? Indege yamaze kugenda, dusubira mu mujyi, batujyana muri hoteli. Indege bayihanuye nijoro, twari tutararyama dutaramye. Hari nko mu masaa 3 z'ijoro, wari umuyobozi wa hoteli niwe waje kutubwira ko indege bayirashe n'abari barimo bose bayiguyemo. Ubwo mwabyakire mute? Twari twasigaye twijujuta ngo tuba twatashye, ariko byahindutse ibyishimo. Urabyumva iyo ahantu washakaga kuhajya ukumva habereye impanuka, nta mpamvu yatuma udahita uhinduka muri wo ngo wishime. Twarababaye yego, ariko turabyumva dute tubyakira. Twaramanjiriwe birumvikana, dusigara dutegereza ibizaza. Ibyaberaga mu Rwanda twarabikurikiranaga hafi ku maradiyo, kandi batuzaniraga ibinyamakuru abazi igiswahili tugasoma. Ese iriya manuka ubona itari kurindwa?
iyo aza guhindura wenda akarara cyangwa se wenda bikagenda uko bavugaga ngo bagwe igoma, pilote niwe wabisabaga ati tuvuye igoma byadufasha ntitugwe i Kanombe, hanyuma perezida akambuka Igisenyi n'imodoka nk'ibisanzwe. Kuki se mwategereje amezi 3 ngo mubone kugaruka mu Rwanda? Twashaka kugaruka ariko tukumva nta nzira nimwe twacamo. Minafete ya Tanzania yazaga kudusura ariko ikatubwira ko nta nzira, batubwiraga ko igihe bazabona aribwo bazaza kutwohereza bakatubwira inzira twacamo. Senyeri Siratiye wahoze arinda Perezida Juvénal Habyarimana avuga ko kandi ku ruzinduko rwa Papa mu Rwanda bari barwiteguye cyane. Aya mateka kandi uko yagiye yigarukamo mu buzima, uko yagiye agaruka mu Banyarwanda, na nuba kenshi barakibaza iby'indege yihanurwa bya Juvénal Habyarimana. Uko bagendaga babyibaza kandi ni nako Abanyarwanda nabo bagendaga bakomeza kugenda bazamura amacakubiri ndetse na jenoside cyangwa se n'ingengabitekerezo jenoside mu mitima yabo. Gusa aka kanya tuvugana byarahindutse kuko ukimirijwe imbere ni politique ya ndi umunyarwanda, aho ishizwe imbere na FPR inkotanyi, igashizwe imbere kandi n'igisirikare cy'u Rwanda cyaje kwihuza n'izindi ngabo zayoboraga cyangwa se zarindaga Perezida Juvénal Habyarimana, biza kuba RDF, Rwanda Defense Force. Ibyo kandi uko byagiye bikomeza ni nako aka kanya tuvugana ikiri imbere ndi umunyarwanda, ikiri imbere no gushaka ibiteza imbere urwa Gasabo, yabikorwa remezo, imihanda, amashuri, amavuriro, ibibuga by'indege byose bikomeza kubakwa umunsi ku munsi. Ubaka kanya tuvugana igisa na jenoside yakorwa abatutsi mu Rwanda cyaragabanutse, aho nabagiye bayikora bagenda bahanwa umunsi ku munsi. Abahabwa igifungo cya burundu cyangwa se igihano cyo gufungwa burundu, abaka abatanga amahaza batandukanye, abatanga imbabazi ndetse n'abaka imbabazi kugira ngo urwa Gasabo rugira amahoro ndetse n'umutekano. Ibyo byose kandi biri hejuru y'umutwe wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ukomeje kwemeriza imbere ndi umunyarwanda. Ibyo kandi amahanga arabibona kandi akanabirebera. Ni byiza cyane ko u Rwanda rwakomeza kugira amahoro ndetse n'umutekano. Nitwa Eric Nshimimana, narindi nteguza naho butaha.